Bene data bakuru n'inshuti z'umusaraba, nagiye kubasoza mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu, umunsi mwiza, icyumweru cyiza. Uyu ni wa mwanya rero twongera tugahura, tukiga ku ijambo ry'Imana, tukumva icyo Imana yadutumyeho, tukumva ijambo ry'Imana riduhumuriza umutima, cyane ko turi kumwe n'umuryango w'ivugabutumwa rigembura imitima. Tukaba turi kumwe rero n'ubundi na Pastor Wanyijya Marie Chantal, ubasuhuza ubifuriza amahoro y'Imana. Ubushize twabanye ku ijambo ryatubwiraga ngo igitinyiro cy'Imana kimanukane n'ubutabazi bwihuse. Imana iduhana umugisha. Uyu munsi rero turi kumwe nanone n'umutumirwa wacu Revera Pastor Bisanze Pierre Crave, n'ugiye kutuganiriza ijambo ry'Imana. Insanganyamatsiko y'uyu munsi iratubwira ngo koresha neza amahirwe Imana yaguhaye ubone kubaho neza. Koresha neza amahirwe Imana yaguhaye ubone kubaho neza. Bene data nshuti bakundwa, biteye isoni n'agahinda n'umubabaro kuzafata umwanya wicuza uvuga uti iyaba naramenye, iyaba naragize gutya, iyaba byaragenze gutya. Nyamara uyu ni umwanya wo kugira ngo dukoreshe neza amahirwe Imana yaduhaye. Haracyari rero ibyiringiro, wicika intege, igihe kiracyahari. Nubaye amahirwe wayafata ukayakoresha kandi warangiza ukabaho neza. Imana iduhane umugisha. Iryo jambo rero insanganyamatsiko yacu turayisanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 11 ku murongo wa 21 kugera 24. Reka twumve icyo Imana ishaka kutubwira inyuze mu ijambo ryayo kandi inyuze mu mukozi wayo. Imana iduhane umugisha. Amen. Nkuko Pastor Marie Chantal Wanyijya amaze kubivuga, uyu munsi mfite ishimwe ryo gusangira n'abadukurikiye ijambo ry'Imana. Mbere ya byose ndababwira amazina yanjye, nitwa Revera Pastor Bisanze Pierre Claveri. Nkaba mfite insanganyamatsiko igira iti gukoresha cyangwa se koresha neza amahirwe Imana yaguhaye ubone kubaho neza. Iyo nsanganyamatsiko tukaba tuyisanga mu ijambo ry'Imana tubona muri Matayo ibice 11. Tuhasome kugira ngo tujyanirane. Matayo ibice 11 uhereye ku murongo wa 21 kugeza ku wa 24. Haragira hati, turahera ku murongo wa 20 tugeze ku wa 24. Maze atangiriraho gucyaha imidugudu iyo yakoreyemo ibitangaza byinshi kuko batihana. Ati Korazine uzabona ishyano, Betsayida uzabona ishyano, kuko ibitangaza byakorewe muri mwe iyaba byarakorewe Itiro ni Sidoni baba barihamye kera bakambara ibigunira bakise igifu. Ariko ndababwira yuko ku munsi w'amateka Itiro ni Sidoni hazahanwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icyanyu. Nawe Kaperinawumu, ushyizwe hejuru ndetse ugeze ku ijuru, ariko uzamanuka ikuzimu, kuko ibitangaza byakorewe muri wowe iyaba byarakorewe muri Sodomo ibikiriho nanone. Ariko ndababwira yuko ku munsi w'amateka igihugu cy'i Sodomo kizahanwa igihano cyakwihanganirwa kuruta icyanyu. Reka dusenge Imana. Uwiteka Nyagasani Imana yacu, turagushimye kandi turakunezerewe muri aka kanya uduhaye kugira ngo dusangire ijambo n'abakurikiye Ayera Ministries YouTube channel. Iri jambo ryawe Mwami ureke abarikurikiye rihembure imitima yabo, twese tugubwe neza kubwo kuba turi kumwe nawe muri aka kanya. Byambaje gutyo mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Nshuti bavandimwe mukurikiye YouTube channel ya Ayera
Ministries ndagira ngo munyemerere muri insanganyamatsiko dufite ivuga ngo koresha neza amahirwe Imana yaguhaye ubone kubaho neza. Banze mbabwire inkuru y'ababyeyi babiri bahuriye ku ruzi bashaka kwiyahura kubera ubuzima bwari bubashaririye. Umwe ntabwo yari yaragize amahirwe yo kubona urubyaro, ni ukuvuga ngo yari ingumba. Undi we yari afite abana benshi ariko bamutesheje umutwe ku buryo bukabije cyane, ubuzima bwabo burabasharirira. Igihe rero umwe yari arimo agendagenda wa wundi utarabonye urubyaro mukabwibwi nimugoroba ashaka kwiyahura aba yikanze undi muntu, ubwo yari wa wundi nawe wari ufite abana benshi ariko bamutesha umutwe, hanyuma nawe ahitamo kuza kwiyahura. Bahahuriye rero ibyo kwiyahura biba bibonye inkomyi, ahubwo baraganira. Umwe abaza mugenzi we ati uje gukora iki? Wari warabuze urubyaro, aravuga ati narinje kwiyahura kuko Imana itampaye urubyaro. Undi ati njyewe ahubwo narinje kwiyahura kuko Imana yampaye abana benshi bantesha umutwe. Nuko kubera ko bari bamaze kuganira muri ubwo buryo, umwe asanga icyo adafite kiri gutera mugenzi we kwiyahura, basanga ko nta mpamvu afite yo kwiyahura, ahubwo ko bakwiriye guca bugufi bagasenga Imana kugira ngo ibane nabo kandi bayobore mu buzima babayeho. Iyi nkuru mbabwiye irakomeza kudushyira muri uyu murongo wo gutekereza ku mahirwe Imana yaduhaye tuyakoresha neza kugira ngo noneho tubone kubaho neza. Aho tumaze gusoma mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo igice cya 11 umurongo wa 20 kugeza wa 24, turabona Yesu ari gucyaha imidugudu ya Korazini, Betsaida na Kaperinawumu. Arayicyaha ahigaya, ndetse ahigaya cyane anababaye cyane. Wakwibaza ngo ikibazo gikuru, ikibazo gikomeye kiri gutuma Yesu ahigaya ni ikihe? Ikibazo gikomeye iyi midugudu cyangwa se abayituye, Yesu arabona ko bafite ubuhumyi, bafite amaso ariko ntibareba. Hari ibitangaza byinshi ijambo ry'Imana iyo turisomye neza dusanga mu iriya midugudu kwa itatu ariho ibitangaza byinshi bya Yesu byakorewe. Ariko Yesu asubije amaso inyuma abagendereye asanga kuba ibyo bitangaza byose byarahakorewe ntacyo byabamariye, ahubwo bakomeje kuba akahebwe. Ndetse ikindi cya kabiri kigaragaza ubwo buhumyi, noneho birutaho kuba bibi kuri Kaperinawumu. Kaperinawumu yo yagize n'amahirwe igira n'ibintu byinshi, barakira maze ubukire bubabana bwinshi cyane, ndetse ngo barazamutse bagera hejuru. Ariko Yesu arababwira ati mwitonde kuko mushobora guhananduka mukagera ikuzimu. Ibi ngibi bikwiriye kutubera igitekerezo kinini cyo kwibaza. Hari ibintu bibiri bitera ubuhumyi. Icya mbere gishobora kuba ibibazo. Ibibazo bishobora gutera umuntu ubuhumyi ntarebe Yesu Kristo we soko y'amahirwe y'abamwizeye. Ikindi kintu gishobora gutera ubuhumyi ni ibisubizo. Iyo umuntu amaze kubona ibisubizo, hari igihe bimutera ubuhumyi akibagirwa uwabimuhaye, akibagirwa uwamuhaye amahirwe, nk'uko bimeze kuri Kaperinawumu. Ibi byababaje Yesu cyane bituma yicuza
avuga ati yewe Betesayida, yewe Korazine, yewe Kaperinawumu, iyaba amahirwe mwagize yarashoboye kugera I Sidoni, yarashoboye kugera I Tiro n'I Sodomo, bo baba baraciye bugufi bakamenya agaciro k'ibitangaza Imana yabakoreye. Muri ibi bihe bya COVID-19 cyangwa se iki cyorezo cya coronavirus 19 nk'uko cyiswe, ni ibihe turimo guhura n'ibibazo byinshi cyane, ndetse umuntu akanibaza bimeze gute, bibaye tubayeho gute, guhangayika abantu benshi ugasanga amaso bayahanze kuri COVID. Ariko ni igihe cyo gutekereza kuri Yesu, we mwami wacu waduhaye amahirwe y'uburyo bwose. Tukibaza ikibazo rero cya kabiri kivuga ngo mbese usobanukiwe amahirwe yawe. Iki kibazo cyo kwibaza niba dusobanukiye amahirwe yacu kiratuma dutekereza ku byo Yesu yabwiye imidugudu n'ibyayibayeho, noneho anavuga ku mikoreshereze y'amahirwe babonye ariko ntibashoboye kuyabyaza umusaruro ngo bihane bace bugufi imbere y'Imana. Nibutse indirimbo y'umuhanzi umwe uherutse kuvuga ngo ibyo uherutse kunkorera Mana binkoza ku mutima. Ahangaha ni ugutekereza neza, ese Yesu ntabwo aheruka guca iwawe? Yesu ntabwo aheruka kunyura mu muryango wanyu? Yesu ntabwo aheruka kunyura muri korari aho musengera? Nta bitangaza wibuka Imana iherutse kugukorera? Reka dutekereze neza, kuba ukiriho ni amahirwe, kuba ufite umuryango ni amahirwe, kuba ufite ingingo zose ni amahirwe, kuba hari ibyo ubuze muri ubu buzima ntibivuga yuko nta mahirwe ufite. Icyo ngicyo ugitekerezaho neza. Birashoboka ko udafite amaso abona, birashoboka ko wenda udafite amaboko ariko ufite amaguru, birashoboka ko udafite amaguru ariko uracyabasha kuvuga, birashoboka ko udafite umuryango ariko ufite abo musenga, birashoboka ko udafite abana ariko ufite umugabo, birashoboka ko udafite umugabo ariko uriho ufite abana bawe. Ni ibintu byinshi dukwiriye gutekereza bituma duha agaciro amahirwe Yesu yaduhaye. Yewe hejuru y'ibyo byose ufite Yesu. Yesu amahirwe ahebuje. Tekereza neza, ari wowe Yesu ari kubaza ati cyangwa se akakubwira ati ayo maguru yawe, ayo maboko yawe, iyo nzu yawe, ayo mashuri wize, iyo nzu nziza ufite, iyo modoka yawe, iyo perimi ufite, iyaba narabihaye bariya batageze amahirwe yo kubibona. Bo baba basimbagurika, bakaramya Imana, bagahimbaza Imana, bakanezererwa, bakamenya ko bagomba kwicira bugufi no kuyikorera ubudasiba umunsi ku wundi kandi bashishikaye. Ntabwo ari ikibazo cyo kwibaza ngo ni amahirwe menshi cyangwa makeya. Uko angana kose duhanga amaso ku wayaduhaye, kuko afite ikigega cyayo kandi yatangira igihe gikwiriye. Ndagira ngo dusoza, ndakwifuriza kongera guha agaciro amahirwe dufite Imana yaduhaye. Icyo kintu gikomereho, kandi ndakwifuriza kuzirikana ko tugomba kumenya kuyabyaza umusaruro kubw'icyubahiro cy'Imana. Wenda munyemerere mbasomere Zaburi imwe y'ijana na kabiri. Zaburi y'ijana na kabiri iravuga ngo Uwiteka umva gusenga kwanjye, gutaka kwanjye kukugereho, ntumbishe mu maso hawe ku munsi w'umubabaro wanjye, untegere ugutwi ku munsi ntakiramo, unsubize vuba kuko iminsi yanjye ishirira mu mwotsi, amagufwa yanjye yaka nk'urumuri, umutima wanjye umeze nk'ubwatsi bukubiswe urumye kuko nibagirwa kurya umutsima wanjye. Reka turekere ahangaha tutiriwe dusoma ibikurikiyeho. Uyu munyezaburi Bibiliya yatubwiye ngo ni ugusenga k'umunyamubabaro
iyo umutima we uguye isari agasuka amaganya ye imbere y'Uwiteka. Uyu nawe yari afite umubabaro, yari afite ibimugoye. Ni ngo muri ibi bihe bya COVID-19 dushobora kuba turi gushyira amaso menshi, amaso yacu, imbaraga nyinshi tukazishyira kuri COVID-19, ariko tukibagirwa kuyashyira ku Mana Data wa twese, we soko y'amahirwe yacu, we soko y'imbaraga zacu, ushobora kuturengera akadusubiza n'ibyo twabuze, akaduha n'ibyo tudafite mu gihe gikwiriye, mu gihe cye cyo kugoboka aho yarimo. Uyu muntu Bibiliya iratubwiye ngo we amagufwa ye yomatanye n'umugongo, nta musokoro ukimuri, nta nyama ikigaragara kuri we. Ibye byose ni ukwiheba gusa. Yemwe ngo ku murongo wa gatanu ngo hari nubwo yibagirwa kurya umutsima we afite. Birashoboka ko dushobora guheranwa n'agahinda, tugaheranwa n'ibitubabaje, tugaheranwa n'ibitugoye, ariko tukibagirwa n'amahirwe dufite, tukibagirwa na dukeya twita dukeya, ariko ntunamenye ko duhari. Yemwe n'uwagira byinshi akibagirwa ko bihari kubera ibibazo ari gucamo, kubera gusharira k'ubuzima. Ndagira ngo dusoza nkwifurize gukomeza kuzirikana ko amahirwe ufite ashobora kukugeza n'ahandi hantu, yaba make yaba menshi. Uri kumwe na Yesu ntacyakunanira, uri kumwe na Yesu birashoboka. Ubuzima bwawe Yesu yabukurindiramo, amahirwe ufite Yesu ayakurindiramo, Yesu yabyaza izindi mbaraga kandi ukagera n'ahandi wifuza kugera. Reka nkubwire yuko iherezo ry'ubuzima itari hano gusa, ntabwo ari hano tugomba kureba, hano imbere yacu hari undi munsi dutegereje, ubwo Yesu azagaruka aje gutwara itorero kugira ngo ajyane abamwizeye bose mu bwami bwe, anezeranywe nabo iteka n'iteka. Ubwo buzima kubutekereza neza, kubutegura neza, ni ugukoresha amahirwe wahawe, ni ugukoresha amahirwe Imana yaguhaye, uko yaba angana kose ukayakoresha, uca bugufi, ugendana n'Imana, uyiringira, uyizera, kandi umenya yuko agaciro kanini ukwiye kugaha isoko y'amahirwe ariyo Yesu Kristo, ariyo Imana yacu yaturemye itubeshaho, kandi ifite umugambi mwiza kuri buri muntu wese yahaye ubugingo. Ndagushimiye wowe ukurikiye Ayera Ministries YouTube channel, ijambo ry'Imana dusangiye rikubera inkomezi kandi rikugeze n'ahandi wifuza. Wiringire Yesu, umwizigire, amahirwe yaguhaye uyakoreshe neza kugira ngo ubone kubaho, kuko bitagenze gutyo waba uriho utariho, cyane cyane yuko hariho n'abagenda kandi nta buzima bafite, bameze nk'ababoneka ko bariho ariko batariho. Nyamara ukoresha amahirwe yawe neza, ukazirikana Imana yaguhaye, ukazirikana ko iyo Mana ikiriho kandi igufitiye umugambi mwiza, ko ikwitayeho, ko igukunda, amahirwe yaguhaye yakugeza mu bushake bwayo, kandi ukagira iherezo ryiza, ukagira ubuzima bwiza muri Yesu Kristo Umwami wacu. Amen.